Kugira umuryango ubayeho neza, ubanye neza, ubahiriza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ni umuhigo Konseye Worldwide Rwanda yihaye kandi intego ni ukwezi. Kuva mu mwaka wa 2011 Konseye Worldwide Rwanda yatangije umushinga wo kurwanya ubukene bukabije mu gace ikoreramo ko mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda. Uyu mushinga ukomatanyije ufasha abagenerwa bikorwa mu mpande zose zaba izifatika ndetse no kuzamura imyumvire. Ni umushinga ukomatanyije kuko burya kurwanya ubukene no kurwanya mu mpande zose. Uwo mushinga cyane cyane ufasha iyo miryango mu buryo bwo kuzamura ubushobozi. Umushinga utanga amafaranga mu gihe cy'amezi 14 ku miryango yatoranyijwe, icyo twita cash transfer. Hanyuma mu rwego rwo kubafasha guhindura imyumvire n'imyitwarire, abagenerwabikorwa bahabwa amahugurwa atandukanye kugira ngo babashe kuzamura ubushobozi mu myumvire, babashe gukoresha n'inkunga bahabwa neza. Umushinga rero ufasha n'abagenerwabikorwa kwizigamira mu matsinda yo kuzigama no kugurizanya, bigishwa ibijyanye n'imirire, bigishwa gukora imishinga ibyara inyungu, imishinga iciriritse, ndetse bakigishwa n'iby'ubuhinzi n'ubworozi mu byo twita imirimashuri. Imwe mu miryango iba mu bukene bukabije usanga itanubahiriza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, ndetse rimwe na rimwe ugasanga ubwo bukene buturuka kutaryubahiriza. Ibi nabyo Konseye Worldwide Rwanda yabitekerejeho, yiyemeza kuzamura imyumvire ku bagenerwabikorwa bayo. Ibyo tukaba twarabihaye umwanya ukomeye, kuko iyo umugabo n'umugore babana mu rugo batumvikana, n'iterambere ryabo ntaho rigana risubira inyuma, ahubwo kuko ibyo umwe yakoze undi ashobora kubisenya. Mu kugira ubumenyi buhamye ndetse n'imfashanyigisho ikomeye ifasha mu guhugura, umufatanyabikorwa Soke Gender Justice yabaye ku isonga mu gushyigikira Konseye Worldwide ngo igere ku ntego zayo. Sonke yaraje ibanza ihugura abakozi ba Konseye ku bijyanye no guhindura imyumvire n'imyifatire ku bijyanye na gender. Sonke rero icyo yatwongereyemo ni uguhindura imyumvire n'imyitwarire. Ubwo rero Sonke imaze guhugura abakozi ba Konseye, kuri ubu rero dufite ibiganiro 10 twatiye mu mfashanyigisho ya Sonke. Twongeye mu mfashanyigisho twari dusanganywe twakoranye na Promundo, biradufasha cyane rero. Kuri ibyo bigana twavanye muri Sonke tubona biri gufasha cyane iyo miryango mu guhindura imyumvire n'imyitwarire. Nyuma yo guhabwa amahugurwa na Sonke Gender Justice, abakozi ba Konseye Worldwide Rwanda bafata umwanya byibura kabiri mu kwezi nabo bagahura kugira ngo bakomeze kuyahugura n'abandi maze ubumenyi busagambe. Like woman. Abagenerwabikorwa barahuguwe kandi uyu munsi bamaze gutera intambwe ifatika babikesha ubumenyi bungutse. Ukunda kwikabiranya n'umugore tukaba twaserera, ariko noneho abangereye muri aya mahugurwa bakampugura, nkumva amahugurwa baduha nkumva ko uguhohotera umuntu ari bibi. Nahise rwose numva ko mu rugo iwanjye ngomba kwiha amahoro, ku mugore nkamuha amahoro n'abana mu rugo, ntibakangire igikoko nabo bakabona amahoro mu rugo nta kibazo. Tugera muri aha tukayasubiramo tukavuga ati tujye twubahana, twubahe n'abana. Nugize ujya wishimira abana, nanjye ninjya nsa nishimira abana, twese twishimane mu by'Imana yatugejeje. Tuza baza kuduha amahugurwa, ariko nyuma y'amahugurwa aziye ya Konseye nta kibazo tugifite, ntitukirwana. Ubu turareba imiryango yacu neza n'umudamu wanjye, nta kibazo tugifite. Ubwo turimo turahanira kugira gute bya bindi twari turimo bibi ubu twabivuyemo, kubera no gufasha umwarimu twigisha muri uno mushinga. Ubu ndumva rwose nta kibazo tugifite. Nabaga nzi yuko nimba mpingutse ntagomba kwasura ukwi, ntagomba byenda kuvuga ngo nakwenyegeza muziko. Nabaga nzi yuko ari ibyo umudamu wenyine, ariko aho tumaze kubonera abantu bafasha myumvire baratwigishije, dusanga imirimo yose ari umudamu ari umugabo bayisangiye, ubu turafatanya buri kimwe cyose ntawugiharira undi. Nkite ku byo tukorera rero kuvuga ngo turafatanya neza n'abavandimwe turi kumwe, ku buryo kesho barimo batwigira abavandimwe bacu duturanye. Murakora nta kintu cy'ikibazo cyongeye kuba ibi byararangiye, binaduha no kugira ngo tubone twumvikane uburyo tugomba kuba twaza twizigama mu itsinda tubyumvikanyeho. Nimba mbone nk'ayo mafaranga kuri konte ntashobora kujya kuyatorayo ntabiganiriye n'umufasha wanjye,
tukabanza tukabijyamo inama tukigana niba tugiye kuyazana cyo tuzayakoresha kizatugirira akamaro akaba ari umuntu winjira mu nzu ntavuge nitumenye n'igihe yinjiriye ariko ubu ngubu basigatunguka agakoresha ibishobotse byose kugira ngo amenye aho abana biriwe akabaha mwiriwe mbere najyaga gucana muziko twaba turi kumwe umwana nkarinda kureba umwana umfasha umwana cyangwa se nkajya kuryamisha umwana ubu nta kibazo turuzuzanya afasha umwana niwe ukora amahugurwa ku buringane n'ubwuzuzanye abagenerwa bikorwa ba concerne worldwide uyu munsi bari kwiteza imbere kuko noneho bibumbiye no mu matsinda batangira kwizigama ndetse umusaruro watangiye kugaragara Soke Gender Justice niyo gushimirwa uruhare rukomeye yagize mu bikorwa byo kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye muri uyu mushinga wa Concerne Worldwide Rwanda wo kurwanya ubukene bukabije Soke Gender Justice turayishimira cyane ku masomo yaba yarongeyemo kuyo twatangaga kuko yabaye ingirakamaro ndetse hari n'amasomo twatangaga tuyaha abashakanye couples tukibagirwa uruhande rw'urubyiruko cyangwa babandi bibana mu rugo babafakazi icyo ndacyo bashidukeweyeho gakoze ne worldwide Rwanda turi mu ngamba zo kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye twese intero nimwe Concerne Rwanda we stand for gender equality